changes great. Nongeye kubasuhuza mwe bw'abakunzi b'ikiganiro inzira y'umusaraba. Amahoro y'Imana nabe kuri mwe, kandi agakiza Imana itanga ariko gakomeza kugwira mu mitima yanyu. Kandi abazambaza izina ry'Uwiteka ngo bazakizwa. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Ijambo ry'Imana duherukanye kwiga, nizere ko ryakomeje kubafasha mu biganiro dukora. Imana igikomeze bakomereza amaboko kandi igitwagura. Reka dusenge Imana kugira ngo dusabe Imana imbabazi, duhe imbaraga, tumanureho umwuka wera kugira ngo twigane ijambo ry'Imana by'uyu munsi. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, twongeye kugushima wowe Data twese ugira neza, Mana y'urukundo. Tugushimiye uburyo twitaho. Izina ryawe nirihimbazwe, izina ryawe nirishirwe hejuru. Waraturinze, uraturinda na n'izi saha. Nukuri ntitwabashije guhitanwa n'ibyaduhigaga, ni byinshi byirukanka inyuma yacu, ariko imbabazi zawe nazo ziratugose. Izina ryawe nirishimwe, izina ryawe nirihimbazwe. Mugaragu wawe n'umunyabyaha, abari kumva ijambo ryawe se bo bakwita bakiranutsi. Turi abanyabyaha nk'uko ijambo ryawe ritubwira ngo nukuri ngo nta muntu w'umukiranutsi uriho uretse wowe Data. Turakwinginze kugira ngo utweze kandi udutunganye, utuboneze rwose. Erega tuvuze ko nta cyaha dufite twaba twishutse, ukuri kwawe kutari muri twe. Nukuri mwami Imana ndakwinginze kugira ngo ibyo kukubera igikoresho umweze, abumva ijambo ryawe ubeze, bagire neza, bakugireho umugisha. Ubahe umugisha w'abumva ijambo ry'Imana, ubagure mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'umwuka, ariko cyane cyane mwami Imana yacu weze ubugingo bwabo, kuko ari bwo bufite agaciro kurusha ibindi byose batunze. Ndakwinginze kugira ngo ukomeze kuturengera, turinde Satani wavumye, ahubwo uduhe mwuka wawe ukomeze aganze muri twe, utegeke kandi ubane natwe mu izina rya Yesu. Urakoze, amen. Ndabashimiye. Tugiye kwiga ijambo ry'Imana dusanga mu Befeso, urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso, itorero ry'Abefeso. Turiga mu bice bibiri, ibice bibiri, tuve ku murongo wa mbere tugeze ku murongo waho wa cumi. Tuze kumva icyo amagambo y'Imana atubwira. Umutwe w'amagambo uravuga ngo gukizwa ni ubuntu. Haranditswe ngo Abefeso, urwandiko Pawulo yandikiye Abefeso, ibice bibiri. Dusome duhereye ku murongo wa mbere tugeze ku wa cumi. Haravuga ngo namwe yarabazuye, mwebwe abari bapfuye muzize ibicumuro n'ibyaha byanyu, ibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'iyi si, mugakurikiza umwami utegeka ikirere, ariwe mwuka ukorera mu batumvira. Kandi natwe twese twahoze muri bo, dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza, tugakora ibyo kamere n'imitima byacu byishakira. Kandi ku bwa kavukire yacu twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose, ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze. Ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, ubuntu nibwo bwabakijije. Nuko ituzurana nawe, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka, turi muri Kristo Yesu, kugira ngo mu bihe bizaza izerekane ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose, itugirira neza muri Kristo Yesu. Mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana, ibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira, kuko turi abo yaremye, ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyo Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Haleluya. Ngayo amagambo y'Imana. Ni amagambo meza cyane ku muntu wese wumva ko yaba yaragiriwe ubuntu kugira ngo abone agakiza k'Imana. Ndetse n'umuntu utarabona agakiza k'Imana ucyumva ubutumwa, ushobora kumva uburyo umuntu wese uri muri Kristo Yesu ubuntu aba yaragiriwe. Umutwe w'amagambo uratubwira ngo gukizwa ni ubuntu. Gukizwa ni ubuntu. Ni nayo mpamvu ntago gukizwa ari amafaranga. Gukizwa ntago ari bya bindi muhora mwumva mu matorero atandukanye ngo hari icyo ugomba gutanga kugira ngo ukizwe. Ndakubwiza ukuri, gukizwa ni ubuntu, agakiza ni ubuntu. Nanakubwira ngo aho uzasanga barimo bakagurisha, ntuzakagure, kuko ntago uzaba ukaguza. Nta muntu ugura impano z'Imana. Gukizwa ni ubuntu bw'Imana. Mwibuke umuntu washatse kugura impano y'Imana ngo ngatange ifeza ngo maze ngo ngagure impano y'Imana, uzi byari bimubayeho?
yasabye imbabazi cyakora asaba imbabazi yari umukonikoni arangirira asaba imbabazi kubera ko yari avuze ngo ni feza kiyabaha kugira ngo nabo bamuhe kuri ibyo ngibyo ubwo yari ashaka kugira ngo azajye yirata ku bantu ati murabona ko nibi mbikora ariko ntago ibintu by'Imana bigurishwa amafaranga ndavuga impano z'Imana agakiza k'Imana ibyo ntago bigurishwa amafaranga ni nayo mpamvu mbabwira ngo ijambo ry'Imana ritubwiye yuko gukizwa ari ubuntu nanjye ndabishimangiye ngo gukizwa ni ubuntu harakomeza hatubwira ngo namwe yari abazuye mwebwe abari bapfuye muzizi ibicumuro n'ibyaha byanyu ngibyo mwagenderagamo kera mukurikiza imigenzo y'iyi si mugakurikiza umwami utegeka ikirere ari we mwuka ukorera mu batumvira natwe yaratuzuye namwe wowe njyewe nawe na runaka twese Imana yaratuzuye yatuzuye kubera iki ngo twebwe ngo twari dupfuye tuzize ibicumuro n'ibyaha byacu ngibyo ngo twagenderagamo kera ngo twakurikizaga imigenzo y'iyi si ngo tugakurikiza ngo ndetse n'umwuka ukorera mu batumvira hari umwuka twakurikiza gukorera mu batumvira kubera ko twebwe Imana yatuzuye idukuye kure kuko twari dupfuye twebwe tuzize ibyaha n'ibicumuro byacu ariko ijambo ry'Imana ritubwira ngo iki ngo Yesu yaritanze kubwo kudukunda aza kudupfira Yesu we yaritanze ariko ijambo ry'Imana hano rikomeza ritubwira ku murongo wa gatatu ngo kandi ngo natwe twese twahoze muri bo dukurikiza ibyo kamere yacu yifuza tugakora ibyo kamere n'imitima byacu byishakira kandi ku bwa kavukire yacu twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose urumva ko natwe wowe wamaze kwakira Kristo nk'umwami n'umukiza cyo ni icyambere ijambo ry'Imana rikubwira ngo iki rikubwire ko nawe wari uri nk'abandi bose wari uwo kugirirwa nabi nk'abandi bose ngo kandi ngo twakoraga nk'ibyo abandi bakoraga ibyo kamere yawe yakoraga ni nk'ibyo abandi barimo bakora ibyo imitima yacu yifuzaga yishakiraga ngo nibyo ndetse ngo nabo bagikora urumva na n'ubu ngubu umuntu utarakizwa umutima we ndetse na kamere ye bifite ibyo birarikira kuko n'umuntu wakijijwe afite ibyo ashaka kurarikira ariko kubera ko yibuka ko hari atansiyo akavuga ngo ntago mbijyamo ariko utarakijijwe aravuga ngo nta bariyeri mfite ngomba kubikora ariko iyo wakijijwe uba ufite atansiyo niyo mpamvu ijambo ry'Imana ritubwira ngo hano ngo twakoraga ibya kamere n'imitima byacu byishakira ngo twarabikoraga ngo kandi twari abo kugirirwa nabi twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose niba narasambanaga niba naribaga cyangwa wenda narasindaga niba narakoraga n'ibindi byinshi ushobora gutekereza byaha bibaho nawe ibyo wakoraga n'undi byo yakoraga ibyo byose byatumaga tugomba kugirirwa nabi nk'abandi bose kuko twari dufite n'icyaha tuvuka na cy'inkomoko Kristo ataremera kuza kuducungura ariko kuvugiye Kristo yazeye kuducungura icyaha cy'inkomoko twavukanaga cya Adamu tuvukana tugikurwaho n'umwe ari we Kristo Yesu nk'uko ijambo ry'Imana ribitubwira icyaha cyazanywe n'umuntu umwe n'uwaje kugikuraho n'umuntu umwe ari we Yesu Kristo wakizanye n'icyaturutse kuri Adamu ariko gikurwaho na Yesu Kristo niyo mpamvu ijambo ry'Imana hano ritubwira ngo ntacyo twarushaga abandi ntacyo twarushaga bariya bose abazarimbuka n'abakora ibiki n'ibiki natwe twari abo kugirirwa nabi nk'abandi bose ariko ijambo ry'Imana rigahita rikomeza ku muntu wa kane kava ngo ngariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi umva iki Imana ari cyo Imana ni umutunzi w'imbabazi ifite stoka y'imbabazi muri yo ngo yaduhinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu ubuntu nibwo bwabakijije muri bracket niko iryo jambo ryanditswe ngariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi ngo yaduhinduranye bazima na Kristo ubwo Yesu yajyaga ku musaraba akimara kubambwa yabambanywe n'ibyaha byanjye na kamere yanjye n'iruba y'ibyaha byose ndetse byo byose byagombaga guhiga ubugingo bwanjye yabambanywe nabyo
ariko azuka yazukanye n'ubugingo bushya bwinjira muri njyewe. Haleluya, ubugingo bushya bwinjiye muri njyewe, mpabwa kugirirwa neza n'Imana, kuko Imana yavuze ko yatanze umwana wayo kugira ngo uzayizera wese hazarimbuke, ariko utazayizera none se wavuga ngo iki? Ijambo ry'Imana ritubwira ngo ufite uwo mwana bafite ubugingo, utamufite nta bugingo afite. Niba ufite uwo mwana ufite ubugingo, ndagira ngo ngushishikarize mu buntu bw'Imana, nkubwire kugira ngo ube wakwemera gukurikira Kristo. Niyo nzira y'ukuri, niyo nzira ukuri n'ubugingo. Niyo mpamvu nkwingingira kugira ngo ukurikire Yesu Kristo. Erega hari icyo turi cyo, kandi hari n'icyo Imana yatugeneye kuba cyo. Kuvuka kwanjye si njye wabishatse, kuvuka kwawe si wowe wabishatse, kuvuka kwa twese si twe twabishatse, ahubwo ni ubuntu twagiriwe na Yesu, ni ubuntu twagiriwe n'Imana, twabugiriwe kugira ngo tubike. Turaza kubisanga ku murongo wa 10, tumenye icyo Imana yaturemeye, tumenye icyo turi cyo, tumenye icyo dukwiye kuba cyo. Reka dusome ku murongo waho wa 6 twumve dukomeze. Ngo nuko ngituzurana nawe, itwicaranya nawe mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Haleluya, uri mu isi wemera Kristo Yesu, wicaranye na Yesu mu ijuru mu buryo bw'umwuka, kuko yatuzuranye nawe. Bya binini nababwiraga ngo Yesu yabambanywe n'ibyaha byacu, ibyanjye, ibyawe, ibya twese. Ese urabyemera? Ese wemera ko Yesu yabambiwe kubera ibyaha byawe? Ese ugira ngo hari ibyaha bye yaziraga? Ntacya yari afite namba, yemeye kuzira twebwe nge nawe b'abanyabyaha. Paulo yavuze ngo iki? Paulo yaravuze mu rwandiko yandikiye Timoteo wa mbere igice cya 15:15 rabango, ngira ijambo ni ryo kwizerwa rikwiye kwemerwa rwose, yuko Kristo Yesu yaje mu isi aje gupfira abanyabyaha, ngo muri bo ni nge w'imbere. Ese wumva wowe utari uw'imbere? Mu bo Kristo yapfiriye mu isi, muri bo ni nge w'imbere w'umunyabyaha. Ni nayo mpamvu ngo yabambanywe ibyaha byacu mu kuzuka azukana natwe. Ni nayo mpamvu ijambo ry'Imana ryo ritubwira ngo twicaranye na Kristo mu mwuka mu ijuru, twicaranye na Kristo mu buryo bw'umwuka turi mu ijuru. Hanyuma ijambo ry'Imana rigakomeza rikatubwira ngo kugira ngo mu bihe bizaza, umurongo wa 7, izerekana ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose, itugirira neza muri Kristo Yesu. Izerekana ubutunzi bwayo buhebuje byose n'ubuntu bwayo buhebuje byose, itugirira neza muri Kristo Yesu. Imana itugirira neza muri Kristo Yesu. Ni nayo mpamvu ijambo ry'Imana rikomeza ritubwira ngo izerekana ubutunzi bw'ubuntu bwayo buhebuje byose, itugirira muri Kristo Yesu. Rugera Imana ishobora kungirira neza ndi umusinzi, iyo maze gukizwa irabikubika birenza. Ese urumva yakugirira neza inshuro zingahe? Yakugirira neza uri umusambanyi ikakurinda uyu munsi, ariko ejo wabivamo ikakukoresha byinshi biruta ibyo utatekerezaga. Ifite ubuntu butangaje. Ku murongo wa 8 uravuga ngo mwakijijwe n'ubuntu kubwo kwizera, ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana. Twakijijwe kubw'ubuntu, wowe wakijijwe kubw'ubuntu, ntago byavuye kuri wowe, ntibyavuye kubw'ubushake bwawe, ahubwo byavuye ku mpano y'Imana wahawe yo kugira ngo ukizwe. Ntibyavuye kuri mwe ahubwo ni impano y'Imana. Ntukirate rero, ahubwo ziratane Kristo uri muri wowe. Pawulo yavuga nkwiye kwirata nubwo bitankwiriye. Ndirata, ariko nirata muri Kristo Yesu. Ndiyemera, niyemera muri Kristo Yesu. Ushobora kuba wiyemera ku giti cyawe, uzirate muri Kristo Yesu. Ijambo ry'Imana rigakomeza ku murongo wa 9 rikavuga ngo ntibyavuye no ku mirimo kugira ngo hatagira umuntu wirarira. Si uko wakoze imirimo myinshi, si uko wari ufite kugira neza kwinshi, si uko wari ufite urukundo rwinshi muri wowe, ahubwo ntibyavuye kuri iyo mirimo myinshi utekereza yuko wakoze ibihambaye. Kubera ko ndetse n'uwaje mu murima saa 8 ku ijambo ry'Imana ritubwira yahembwe kimwe n'uwaje mu gitondo. Ni nayo mpamvu nkubwira ngo wakizwa uyu munsi n'undi agakizwa burapfa bugacya agapfa,
mwese muzahabwa impano y'ubugingo buhoraho. Ariko icyiza wamurusha nuko uzaba warabonye ingororano ukiri mu isi. Rya jambo Yesu yabwiye Petero n'abigishwa arabwira ngo nzabagororera, nzabakubira inshuro ijana mukiri mu isi, ikirenzeho mbongerereho ubugingo buhoraho. Rero nawe ukijijwe ubungubu, Kristo hari ibyo agukubira ukiri mu isi akakongereraho n'ubugingo buhoraho. Umve rero ko bitava ku mirimo yawe kugira ngo utirarira ukavuga ko ari imirimo yawe. Kandi ijambo ry'Imana rikatubwira ngo rya jambo nababwiye ngo mumenye abo turi bo. Turi bande? Abo turi bo cyangwa icyo twaremewe, ngiki cy'Imana itubwira. Murongo wa 10 mu Efeso ibice bibiri murongo wa 10 yaravuga ngo kuko turi abo yaremye turemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, iyo Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Turaba Imana yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu, yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Ese urimo uragendera mu mirimo y'Imana? Wabyitekereza ukabireba? Ese muri iyi minsi ya none urimo uragendera mu by'Imana yakuremeye? Usanze atari byo, warayobye inzira, urongera ugasubira inyuma ukagenda mu nzira nyayo. Urongera ukareba inzira nyayo akaba ari yo unyuramo, kandi iyo nzira ntago iri kuriri hafi yawe. Ijwi rivuga gake cyane mu mutima wawe ni irya Yesu. Irivuga cyane risakuza ni irya Satani, ukubwira ngo kori. Ariko Yesu arakwinginga, mwana wanjye, si byo ntiwabivamo? Urabona utiyonona? Ese urabona utari mu nkozi isoni? Ese urabona utari mu kozi isoni abakristo muri rusange, itorero? Ntukozi isoni aho ubarizwa? Ese ntiwabivamo? Ijwi rivuga gahoro gake cyane rikwigisha. Turaba Imana yaremye turemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Ese wabimenye? Reka dusengane kugira ngo Imana y'amahoro irusheho kutubabarira, kandi irusheho kuduha icyerekezo cyo kujya mu cyo yaturemeye. Niba ufashe uwo mwanzuro, umenye ko uwo Imana yaremye ikuremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu. Niba urimo rero wiye gucogora, komeza urugendo. Ijambo ry'Imana yavuga ngo ninjije mu rugendo ntizayoba. Ijambo ry'Imana rikabitubwira neza mu byakozwe n'intumwa ibice 17 umurongo wa 30 yavuga ngo Imana yirengagije iminsi yo kujijwa, ngirangije ihita itegeka abantu bose kwihana. Niba Imana yarirengagije iyo minsi wajijwe, ibyo wakoze warajijwe, warashutwe cyangwa se warohejwe, wagiye mu bintu mu kigare, wavuze ibidakwiriye, ibyo wakoresheje umubiri wawe, ibyo wakoresheje umunwa wawe, ibyo wakoresheje ubwenge bwawe byose, ese urimo urabitekereza wowe ku bwawe? Mwuka arimo arabikongorera akakubwira ngo niki n'icyaha? Reka dusengane dusaba Imana imbabazi, kandi Imana ni iy'amahoro izatugirira neza. Twasomye ko ari yo ifite ubutunzi bwose bw'imbabazi, iradusaguriraho. Data twashobora byose mu izina rya Yesu Kristo, uri umwami n'umukiza. Uwo kwemeye afite ubugingo, utarakwemeye ntabwo afite. Ndakwinginze kugira ngo mwa twese duhe kukwemera nk'umwami n'umukiza muri runo rugendo. Ntacyo twakwishoboza tutari kumwe nawe, tutagufite byose byatunanira, tutagufite byose ntacyo twashobozwa ku bwacu. Pawulo ati nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Ngambirira gukora ibyiza, ibibi bikantanga imbere, ariko si ubwo ntafite Kristo ninde wantabara? Erega niba tunasiganwa ngo tukwiye gusiganwa by'ukuri tutari mu mikino. Mwami Imana ndakwinginze kugira ngo turengere, udutabare ku bw'ubuntu bwawe. Twakoze byinshi byambwe n'amaso yawe, ariko imibiri yacu uyu munsi twayishyira mu biganza byawe. Ugiye gupfa, ugiye gutanga, ugiye ku musaraba, waravuze ngo Data mu maboko yawe ni mwo nshize ubugingo bwanjye. Natwe uyu mwanya dusize mu maboko ubugingo bwacu, ubugingo bwacu tubusize mu biganza byawe. Ayi nyagasani mwami Imana yacu, kugira ngo urengere abumvira ijambo, abakobwa, abasore, abapapa, abamama, abakecuru, abasaza bumvira ijambo, abo bose urushaho kubabohora bakuriye kurema, urushaho kweza imitima ya buri umwe wese. Weze ubugingo bwacu kugira ngo ugendane natwe. Amahoro utanga aruta uwo umuntu wese yakubwira n'indi mitima yacu yo gukora byose mu izina rya Kristo Yesu Kristo nizeye. Nanjye nahawe ijambo, oh, ko byemewe na nyir'ijambo.